Yes, inshuti bakunzi bacu turabasuhuje amahoro y'Imana bane namwe bakunzi bahembura TV. Reka mbabwire ngo uyu munsi tugiye kuganira n'umumama ufite ubuhamya yahuye n'ibazo bitandukanye. Tugiye kuganira afite ubuhamya bushobora kukubaka umutima bushobora kubera isomo byanze bikunze. Ntabwo nashidikanya ko buri gukore ku mutima. Turi mu karere ka Kicukiro no murenge wa Gahanga kagari ka Kagasa. Tudatinze rero reka twegere no mumama noneho dutangire tuganira kandi atwibwire. Muraho neza mama. Muraho neza. Nitwa Mitije Donata, mfite abana bane n'umutwaro umwe. Donata, twishimiye kuganira nawe kandi twishimiye kukubona. Natwe turabishimiye. Murakoze cyane, Imana ibahe umugisha. Ufite abana bane, ufite umutwaro. Umwana wawe mukuru afite imyaka ingahe? Afite imyaka 19. Ariga? Ntabwo yabashije kwiga kubera ko nari ndwaye. Yajyaga ku ishuri akaza bakamubwira ati mama wawe yapfuye, agataha ahangayitse. Ageze baravuga ati mama, kugira ngo nkomeze kwiga nzasanga apfiriye mu nzu wenyine, nabyihorera abireka gutyo. Ubundi wari urwaye iki mama? Nagize ikibazo cy'umuvuduko. Umuvuduko w'amaraso? Biza kuntera umutima mbaparalize. Nagize pressure mbaparalize. Mbona mu isi ibibazo biba bikomeye, ibintu byinshi nyine, no kuba uri ku gasozi ukodesha. Ndagira ngo nkubwire, uba aya mazu yose ureba guturuka ku muhanda, narayavomeye. Narayavomeye, nakabaye ntuye nk'abandi. Ariko navuga ngo ni Imana, hari itariya isaha itari yagera, niko Imana ibishaka. Uba yubaka nkakora ibiraka byo kuyavomera. Wavomaga amazi barimo kuzubaka inzu nyinshi hano? Hano hamaze igihe? Hamaze igihe, hamaze nk'imyaka 15. 15 utuye hano? Ndumva hamaze igihe kinini. Nahaje mfite abana batatu, umwe yarapfuye. Angane yitabye Imana ryari? Yitabye Imana 2015 mu kwezi kwa munani. Kuri pore. Nari ntarabasha no kugenda neza, nari nkigenda bamfashe cyangwa nge bampaye inkoni ngo ngendereho. Wari waraje hano mu rugo? Bavuga ko yishwe n'iki? Ntabwo nakimenya, kuko yafashwe mu gitondo apfa saa mbiri z'ijoro. Undi yari ari muzima? Yafashwe mu gitondo, mbona kararembye kandi sinagendaga, ntago nabashaka kugenda. Nanjye muha umukuru we ngo amujyane kwa muganga, bamuha imiti araza, bigeze shambiri arapfa. Ihangane, ni ukuri. Ntabwo ikibazo cyoroshye kuba wari urwaye nawe utarakira, none ugahita upfusha n'umwana. Ni ukuvuga ngo nagiye kumushyingura bitegereza bavuga ati nawe arapfa. Ni ukuvuga ngo mu kumushyingura n'ubundi bamushyinguye hari abandi nabo bandi inyuma bagiye bamfashe ngo ntagire ikibazo. Ihangane, ni ukuri. Hanyuma rero nawe wari uri muri koma wamazemo amezi abiri. Hari abajya bavuga yuko ngo bajya muri koma ngo bakagaruka bavuga ngo Imana yatubwiye ibi, yatubwiye ibi. Ese nawe byakubayeho? Imana yambwiye nuko yambwiye ko inkijije ngaruye mu buzima. Yarambwiye ngo umwana wanjye kubw'imirimo wankoreye ndakurokoye, nguhaye ubuzima. Nicyo kintu nibuka. Ikindi nibuka nuko aka kaguru kanjye kari paralize cyane, dogiteri yagakubise inyundo. Sehashika bagakubise inyundo, ubu n'ubu ni karanakira, kageze igihe kakabyimba kugira ngo barebe ko kari bugaruke mu buzima. Kubera hari harabaye paralize? Nari narabaye paralize. Nicyo kintu numvishe muri icyo bihe, kuko umuntu wari undwaje we naramuhamagaraga, numvaga ari nk'abantu bari kunkubita amabuye. Namubwira ngo ndi kumva abantu bankubita amabuye. Nari ndwariye sehashika,
ariko muganga wo muri kine aza kugeza igihe ajya mu kandi kazi banyohereza ikibaga baga kugira ngo mbashe kubona umuganga nkorera kine. Hanyu none ubukora iki se nyuma yawo? Ubu nyuma yawo nta kintu ndi gukora ko sindakira neza. Ndacyafite ikibazo muganga arambwiye ndetse mbanze nkire mbanze ngaruke ubuzima neza mbone kwinjira mu kazi. Ubu ntacyo nyine icyo mbonye nicyo nakira iyo nkibuze kandi nabwo ndatuza. Ndashima Imana ndimo gukira kuko ntago nagendaga. Njyewe nize kugenda ngendera ku nkoni umwana akampa inkoni akangendesha. Kuva muri koma ntago nagendaga. Baranteruraga ntago nta kintu nikoreraga no kujya ku bwiherero banyambikaga pampa kugira ngo bitabe ibibazo. Ni ukuvuga ngo aho naryamaga naho ngaho banyigishije kugenda bampa inkoni nyine bakanyigisha kugenda. None kuba paralize urumva birimo gukira cyangwa byarakize? Numva birimo gukira kuko ikibazo nsigaranye nicyo muri aka kaguru niko nshobora kumanura wenda kakanga cyangwa se naba ndi kugenda nkumva akagize ikibazo bikaba ngombwa ko nicara. Ariko ubundi ndi kumva birimo bigenda biza gake gake kuko nta bwenge nari mfite. Nubwo nasohokaga mu cyumba guca narazaga nkabura umuryango kandi uhari bikaba ngombwa ko abana baza kambwira bati mama dore umuryango nguyu. Hari icyo Imana yakoze rero Imana igira neza kuko ubu ngubu ndasohoka mu muryango nkamenya uwo ari wo nkareba umwana wanjye nkamenya ko ari umwana wanjye ibyo byose ntabwo nari mbizi. Imana yagukuye mu rupfu. Imana yankuye mu rupfu imva yanjye iba yarameze nk'ibyatsi. Imana yarandengeye rero hariya nari kubura ubugingo. Ubu abantu icyo nabifuriza ni ukujya biyeza kuko batazi umunsi n'isaha kuko biratungurana nanjye byamfashe bintunguye. Nari ndi mu kazi byamfashe bintunguye bantwara mu maboko. Wari mu kazi ahagana hehe? Nari ndi mu kiraka nari ndi kuvomera ahantu bari bari kubaka hano inyuma. Nagiye kumva numva rimwe gusa numva mbuze ubwenge numva ndahindutse. Ura n'umumama twakoranaga arambwira turumva umeze ute ampa amazi ati cyangwa urananiwe ndayanywa biranga mpandi ndayanywa biranga arayansuka noneho arayansukira nabwo biranga ajya guhamagara abakozi bari bari kubaka ati mumfashe baranterura banjyana mu rugo. Nsenga Imana ngo imfashe insubize mu buzima impe ubushobozi bwo kuyikorera kugira ngo nzabashe kubona ijuru. Ubundi bufasha numva nifuza ni uko navurwa nkakira neza. Gusa n'Imana ingiriye neza nkabona ahantu ho kuba sinicare nimuka nabyo byangirira byamfasha. Bintera agahinda. Impamvu bintera agahinda ni iyi nta mwana wo mu rugo ukodesha ufite ubuzima kuko umunani wo mu rugo waragurishijwe. Umaze kugurishwa amafaranga barayatanga ngo buri wese ashakaye. Ubwo urumva njye nagize ikibazo naharaniye kuvuga ngo ne kubana n'abana mu bukode ndaza nkora ibikorwa nagombaga gukora mbigiramo ikibazo. Abantu badukurikiye ni ukuri nibasenga kuko turi mu bihe bya nyuma. Ubu nari mfite ingufu nikorera buri kimwe ariko ku bw'iyi si turimo nanjye nashidutse bihindutse. Abantu rero nibagira umwete wo gusenga kuko ibihe tugezemo ni ibya nyuma. Shitani iri gukora ku mugaragaro ibintu byarahindutse. Iyo ngiye gusenga bambwira ko atari ikibazo cy'umuvuduko ahubwo kwa muganga umuntu wese wagize ikibazo wahuye n'ihungabana bakamuteza ibintu agenda bagasanga afite umuvuduko w'amaraso. Nuko baba bari bakurozere birashoboka ko njya gusenga bakambwira ko ari amahembe bantezaga. Ubonyemo bakajya banambaza bate se umuryango w'iwanyu haba hari umuntu wigeze arwara indwara ikomeye? Ntawe nzi, nta n'uwo nigeze mbona. Nyine barambwira bati nibyo baguteje. N'abanyamasengesho babikubwira? Abanyamasengesho babimbwira basenga bakabimbwira gusa
bazaga no kunsengera mu rugo byageze igihe nyine nubundi bakajya bayanteza nkuko ndyamye bikaza bikanyica nicyo cyatumye umwana areka kwiga hakabaho abanyamasengesho baza kunsengera kugira ngo ngarure ubuzima kwa muganga uwo mwana bavugaga ko yararwaye iki barambwiye ngo ni malaria bambwiye ko ari malaria bamuha imiti kandi yaramaze igihe ari muzima nta kibazo nta kibazo yarafite ni n'abanyigishaga kugenda ahuko ndasenga sigesenga cyane niyo nama wagira abantu bahura n'ibyo bibazo by'imyuka mibi ehe gusenga nibyo bifite umumaro muri iki gihe turi mudasenze nta nicyo wageraho kuko ibintu byose ni imana kuko udasenze shitani ikorera hose buri hano mu bantu bakomeye ikoreramo ariko iyo wasenze imana imana ishoboye byose imana irashoboye yarankijije ndabibona yibaze kuba washoka mu muryango ukabura aho wasohokeye kandi umuryango hari kandi ureba najyaze igihe ndahagarara mbwira imana ngo ese mana nyibutse imirimo ndavuga ko nigeze kugukorera ndi umwana nari umuririmbyi ko ndi ikibumbano cyawe ndi ku isi cyangwa mbwira imana ngo niba ushobora byose kuraho ibi bintu mu buzima cyangwa nture ntahe kuko numvaga maze kwiheba kuko bwariraga nkumva butari bwire bwacya nabwo nkavuga nti si ubu burira mbese ni imbaraga z'imana zakoze ntago ari iz'abantu kuko nta n'umuntu wari kubibasha ndashimira imana rero icyo nabwira abantu ni ukuri nibagira umwete wo kwezwa no gusenga kuko nibyo bifite umumaro mu gihe turimo yisubije amaso inyuma ibyo yagiye ucamo kuvukira umwana nibihe bintu byakubabaje cyaba kimwe cyangwa bibiri hari ibintu bumva cyakubabaje cyane kugeza uyu munsi ikintu cyambabaje cyane ni ukuntu umwana wanjye yapfuye nta kindi kuko umwana wanjye niwe wanyigishije kugenda ntagenda narabaye paralize nuko iyo apfa nambwiye ati mama n'uyu wankoreye iki ariko we yaravuze ati ndumva meze nabi ni mu nsengero iryo jambo gusa wari utuye hano nari ntuye kuri ranzo yo hepfo gukodesha si ikintu biba ngombwa nyirayo yari yayigurishije ko bayishaka twimukira ahantu ruguru hariyo usa nk'ugigahanga tuhimukiye twimutse muri iryo joro apfa muri iryo joro ko twimutse se agenda muhetse nibwo twagezeyo nyine arapfa ikijya kinezeza ni ukuba imbere y'imana gusa nta kindi ubundi nta munezero njya ngira ariko iyo ndi imbere y'imana ndanezerwa wabaho nta kintu kiragushimisha usibye kuri imbere y'imana urimo gusenga binezeza ndimo gusenga kubera iki hari igihe umuntu aba yarahuye n'ibintu byinshi bigatuma gusenga kumva aribyo bimuhaye kuko iyo uri gusenga uri kumwe n'abana b'imana ubona urukundo utigeze ubona ukabona n'imbabazi utigeze ubona uhura nazo icyo nifuza kuvuga wumva tutagenda ikatubwira mugende mu nsengere nk'abakozi b'imana mu nsengere ni ukuri imana inkure ku gisuzuguriro ndiho kuko narasuzuguritse cyane kubera ubukode nageze mu gihe kibi cyane umuntu wese akagukureba akabona ntacyo uri cyo niba hari ikintu gisuzuguza umuntu n'icyo kirimo ubukene muri make ubukene mwansengera imana ikagira icyo ikora muri imana izabikora niba hari ikindi batubwira hari ikindi nanjye niteguye kwishima kubw'imirimo yayo nta kindi amen.